kuvuga ngo ni ukuguma muri iyo titleless cyangwa se muri iyo nzira mu byukuri yo gushaka igikombe cya shampiyona akanarenza ikindi gikomeye uyu mugabo witwa general afite ikindi challenge afite mon cher hatangiye kuvuga akantu ka crise muri Kiyovu amezi abiri hatangiye kuvuga akantu ka crise muri Kiyovu equipe ya Cividaye rero narimo nagana n'umwe bakinyi ba Kiyovu arambwiye ati mu byukuri nubwo abakinyi babeshye barabeshya se na Emedi nako kubeshya buriya Emedi yakubeshye Emedi ntiyakubeshye none se nako nge confirmation rero nayo kwiye ku bantu babiri umukinyi n'umuyobozi w'abafana arambwiye ati n'ukuri simubeshye kanze nkwereke arambwiye ati ameza bayabiri ngerenze kare n'ukwezi kumwe ahubwo ngumva ati ameza bayabiri n'ukuri abakinyi batabona nyine hagomba kuza mizo izo mbaraga nandi kumubaza kukigendanye n'igihe cyo Vuspo izatangira imyitozo ambwiye ati naga abakinyi batangira imyitozo batarajya gute batarahembwa babonye so rebanga akanga nabibonye barimo ameza abiri ariko rendi biraba byakemutse bahembwe bivuze ngo nubwo harimo iyo crise uyu munsi hari kize cyuko abakinshaho kwa bahembwe ejo bagatangira imyitozo Kiyovu ntabwo yatangiye imyitozo ubwo nicyo navugaga rero uyu mugabo uyu mugabo witwa general afite izo nuvuga ngo afashe niba navuga ngo afashe nyina afashe inshingano zikomeye afashe inshingano zikomeye ho kuza ku equipe kuyifasha kuva muri iyo crise irimo equipe gakomeza igahemba nubwo aka bakinyi bacu naje gusanga twana bagize bajeye uti kubera iki eh nuvuga ngo yego nako twabishima nako twashima ngo umuntu wakoze nahembwe ariko nanone nibibe ikintu kidasanzwe kuba abantu bamara meza abiri badahembwe ariko ufite aho wishyuza ahubwo uziko buri aho kugira ngo uburakazi uziko wakora umuntu akakujya mideni icyo iyo principe premier kigeri uzi kwicara uvuga ngo mfite oni ishyuza eh eh so abantu bameze neza cyane bagurije mu minsi bategereje ngo umushahara wo kwa mbere ukiza ku makoti aba batangira guhita bahabwa wagurije veni wagurije tarani wagurije abakinnyi b'amafaranga yabahita ashira ku kanya ntabwo bazi gukora management y'amafaranga kigeri n'urubango bashobora kubahemba uyu munsi ejo ukumva ari kurira eh so ubwo rero nizo mpinduka zabaye muri Kiyovu Sport ubwo nibidukundira tuzaza kureba no kuri telefone ibitekerezo by'abantu gato ubwo registrar aza kudufasha kuri telefone turebe bitewe n'iminota turaba dufite ariko igihe hari niki igihe hari nuko abayovu barakangurirwa barahamagarirwa kuza gufatanya n'ikipe yabo kuko impinduka zose ziragora icyo kintu nongenyesha imangi impinduka zose ziragora kuzumvisha abantu biba bisaba ubufatanye kuko Kiyovu Sports ya generali Kiyovu Sports ya Juvenali Kiyovu Sports ya Ahmed si yande Kiyovu Sports ni yabayufu ubwo rero byabibabaje umuntu wa mugani naza kushaka kwenjoyinga insinzi atagize mu ruhari Juvenali igeze kujya nenga abantu bameze abivumeze gutyo mwe ni muze mushyema amafaranga ibintu byo kuvugira kure mukavugira mu marange muvuga muti Kiyovu yacira apfuye nyamu gukuri nta niki bugande mushyiramo ni muze mutera inkunga akanyenyeri karahari ushobora no kuta uyu munsi ushobora no kuba udafite umufuka ariko ufite igitekerezo urakoze cyane eh ngwino ugitange akanyenyeri karahari uyu munsi tubibwira abantu akanyenyeri karahari ushobora gucishaho support yawe kibe 2000 akanyenyeri 182 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 402 kane 02 akanyenyeri ugashyiraho support ushagwera gutera inkunga Kiyovu Sport ugashyira support yose wifuza gutera inkunga Kiyovu Sport kandi ugashyiraho urwego inkunga ikabugeze muri Kiyovu Sport ubwo rero abayovaho muri hose abari mu Rwanda bari hanze ubwo bari hanze nabo batangira gukoresha za World Remit ko irakora neza cyane irakora ku kanya za Western Union muze mutera inkunga Kiyovu Sport ubu nibwo ibakeneye nyabayemo ano mahindura nkuko nibwo Kiyovu Sport ibikeneye abantu nibwo ikipe ibikeneye aba nibwo ikipe yugiti no nuhe muntu uri buze gufasha abakinnyi kwakira zino mpinduka mu buryo bw'imanta ikipe irahenda mu bantu ikipe irahenze Kiyovu no yamaze kujya kuri standard uko Kiyovu ngo ni ikipe zishobora kwiri munsi ya bijamiyo ni 800 kuri sezo uziko Kiyovu nusha kwita kuba nk'ibyo ngibyo uziko Kiyovu ihemba miliyoni zirenga 30 ku kwezi kuba inshuro 12
abantu no bakubiye iyo ni salary gusa iyo ni salary ku mwaka iyo ni salary yabato donc iyi equipe ya staff technique n'abakinyi n'abatoza bakuze bose ba equipe Shiramo 363 Shiramo karibira yiki ya nane yimodoka ya ehe ushiremo umwaka ushiremo za kits imyambaro byo ibintu byose bijyanye n'ibikoresho bya equipe ushiremo ayo mazi banywa iki kishiremo zo prime de match n'ibiki biki ama prime n'ibiki byose equipe irahenda guys iyo abantu badafatanyije yabaho nanyeretse kuri miliyoni 800 kuri sezo ni maho ngaho ni muri orange muri orange wango equipe umwaka ni bisabwa miliyoni 800 wowe ukaba uri umuyovu uri kurebira impinduka gutyo kungu kuyu munsi ntakintu wazikoraho wumva nacyo bikubwiye byukuri winenge hari akanyenyeri 182 akanyenyeri 81 akanyenyeri 4 02 akanyenyeri amafaranga cyangwa se support yifuza gutera Kiyovu Sport ugashyaho urwego amafaranga akageze muri Kiyovu Sport nta mwunga iri limit niba ari 1000 niba ari 2 niba ari 5 niba ari 10 niba ari miliyoni uyishyireho hari amatike ya sezo abantu nibagende bayagure izi ubu ni uburyo bwagiye bushyirwa kugira ngo equipe igende igire gute igaining yo support igomba kwifasha kukuzuza iyo budget n'abantu n'ubwo bushobozi bwo gufasha equipe kubaho mu minsi iri imbere hari nibindi bikorwa byinshi bigiye bitandukanye byafasha equipe kwinjizamo ubushobozi kwishyigikira ku mastade kugura iyo myenda cyo Kiyovu Sport ko imyenda cyo Kiyovu Sport mu mashop agiye arimo mujye kuri stade musa neza mukeye ikindi kigeri abantu ngiye nkunda kuvuga aka kantu iyo uri umukunzi wa equipe Kiyovu Sport Lyon Sport Mukura Tenseri n'izindi zikipe z'abaturage noneho ukakuruwaza libra ugafunga amaboko amaboko ukayashyira mu mufuka uba wumva nyine wumva equipe yawe bizagenda bahite nyine abantu badukurikiye baze kutubwira uba wumva ufatira urugero ku buryo Lyon Sport kugenda ishyiraho hari uburyo Lyon Sport nubwo nabwo bitaranoga neza ariko byibuze abona ko Lyon Sport abafana bayo bari mu fan club. Fan club ifite amafaranga sabwa kugira ngo yemerwe. Hari uburyo noneho ku mastade kwinjira ku myitozo ugomba gutera inkunga ikipe ya Lyon Sport. Hari uburyo ugomba gukonsoma ibicuruzwa by'umutera nkunga cyase by'umfatanyikorwa wa Lyon Sport. Kugira ngo mu mugumane. Kugira ngo mu mugumane akaba ari iyo nkunga isijya mu buryo buri direct muri Lyon Sport. Ejo cyangwa ejo ndi ikipe njya kumanda umukino wa miliyoni 30 ntabwo bizayigora. Uyu munsi tuvanga ikipe yabuze miliyoni 25 zo kugira ngo Emmanuel Subaira Moro rutayizamu wa mbere muri shampiyona uyu munsi kubera yuko hatari ubushobozi ariko mu byukuri yaramutse ari ubwo bushobozi bugiye butandukanye hakari nka fone kebi wati twebwe uyu munsi reka tugure ikipe yacu mu kinyunguyu ndakeka nashidikanya ko nkungu ugiye kubwira emifa ati nka y'amafaranga ukayabarira mu maso yo gucyuka miliyoni 25 shandi kukayitereka hariya ntabwo yakwiba umukinnyi oya ntabwo yakwiba umukinnyi kuko umukinnyi gute se kandi amafaranga yareba aricyo kintu baje gushaka bari ku isoko oya no mu masezerano harimo ayo mafaranga stira haragaruka itenzeri yasabwa yangaya umwajenti yasabwa yangaya umukinnyi yasabwa yangaya so igihari ni ukaba yagabanya nkuko nguko tumo tugabanya ati ngaya amafaranga yanyu ngaya amafaranga yanyu ngaya amafaranga yanyu yose kwati ngaya arahari barareba ku maso ariko ibintu byo kwanga promise tuzabereza amafaranga ngejo cyangwa ejo bundi tuzabereza ngo byagenze gutyo ngo nguko ngo retse ngo BJ ngo kuva ngo mu karere ngo kuva ngo mu mujyi wa Kigali ngo kuva hehe oya BJ yaza yunganira nta cyo yunganira ariko amafaranga hari ubushobozi buhari banyiri equipe nimwe turi kubwira n'abandi turi kubwira nimwebwe so ngo rero abayovu mu byukuri impinduka ziragora zose ese kigere tuva kuri iyi wenda ishu kugira ngo tugere muri Rais Kigali nabonye bya Ismail Moro bikigoranye nawe ngo amafaranga nk'amazi urabona izi mpinduka zizarisisa muri Kiyovu izi mpinduka kuri ngiye mbona ahubwo zaratinze kuba zatinze kuba kuri ngiye mbona yuko hari urwego ruri rwa business ko narabikubwiye cyase twanabigarutse mu minsi yashize umupira nago ugizwe na bira tubona gusa mu kibuga tapi vera abakinnyi bakina staff technique gusa hari nk'ibintu nka bine bikomeye cyane byubatse umupira kandi nkeka ko iyo bikimwe cyose kigenga bikaba bifite abantu biripotinga muri club ariko buri kimwe cyose gikora mu buryo bwigenga ubwo ndavuga finance business igice cya equipe ariko cya business hakaba ari igice cya equipe ariko cy'amategeko gishinzwe amategeko hakaba ari igice cya equipe gishinzwe kwita kuri technique ubwo ndavuga staff technique n'abandi technical team hakaba n'ikindi gice cya equipe gishinzwe kwita cyane ku bijyanye n'abafana no gushakira abafana
no gushaka equipe abakunzi n'abafana ikamanaginga abo bantu bose ubwo marketing iri muki marketing iri muri business iri muri cyakindi kijyanye na business muri nico cyambere mpera ko umupira uyu munsi ni nyavuga gute se nayo ni business ubwayo kuko barabyiga kujya bizacuruze ni gikorwa umuntu yiga kujya ngo gicuruze ubwo rero marketing iri muri iyo gice cya business nyeka ko rero baburaga icyo kintu ubonaga ko ari uburyo igice cya business na administration n'amategeko byose bimeze ngo bibumbi ahantu hamwe ariko ubwo byibuze kimwe kidetache kikakigiye kwigenga kikakigiye gufasha equipe ya Kiyovu Sport kubona ubwo bushobozi buza gutunga equipe mu buryo mwe cyangwa ubundi binyuze mu baterankunga mu banyamigabane mu bafatanyabikorwa byose bikabigomba kumanajingwa na venari umuntu twabonye umva kino kintu ubyumva nago abiyema bibatisha mako ni umucuruzi arabyumva yaho bizatanga umusaruro mu gihe generali nawe iwe ku ruhande rwe rujyanye wena na administration yindi ya Kiyovu Sport no kwita kuri yo club n'ibindi azaba yabikoze neza yaka ko kuri business izaba bihagaze neza mu gihe cyo amategeko yo n'ibindi n'abafana byo bigaragara ko biri mu murongo mwiza ya tukivaho nge ndavuga utuntu tubiri icyambere abafana abanyamuryango n'abakunzi ba Kiyovu Sport ni baramuka bumvishe iki kintu kizagira success icyo ni kimwe kandi barasabwa kubyumva no kubisupporting kugira ngo equipe ibaho icyakabiri banyirubwite yaba mvukiye Juvenal chairperson wa Kiyovu Sport Company Limited ndetse na Regis Jean-François Regis General umuyobozi wa mushya wa Kiyovu Sport Association abo bagabo barasabwa gukorana baba bari inshuti baba batari inshuti barasabwa gukorana kuko in case umubano wabo waje magatotsi bizangiza Kiyovu yose reka twihute